nido inkuru ni ndende cyane none ugira hamwe hahandi gusa ariko ngewe icyambabaje kurusha ibindi byose icyambabaje kurusha ibindi byose nibyo numvisemo bivugwamo ntabwo ari byo bivuze bishyiramo abantu kutumvikana ko abantu bikazana igihugu igihombo bene ikintu bari bubonesha amaso yabo bakacyumvisha amatwi yabo uyu munsi ni ikintu kiba kitagwiririye abantu ntabwo twe duhotse mutinya hari ibikomerezwa n'ibifi binini umenye byarabakanze ibihese si bifi bihe koko se tuzabeshyera abantu kugira ngo bavuge ko dukuga ugashaka kugira ngo ugisenye kizime mu by'ukuri ari ibintu byabibabaje twagiye tubona abantu benshi b'abahanga bakomeye wavuga utaba abantu bafite avenir wavuga utaba abantu bashobora kugira ikintu bakora wavuga utaba abantu bashobora kwa gatanu muri studio turi kumwe na perezida w'urubambirwe mu Rwanda no ku isi yose ariko ngo nawe bagiye kugura muri Rayon Sport ariko nayo ndi kubyumva ibyo rero ndabyumva aha rero ni football iryohera pe ari ibintu bizogeje cyane je ndi kubyumva ntibangure ese barangura igiko nari ku isoko mutabaruka niba baragura mutabaruka muri Rayon Sport mutabaruka ntago ari ku isoko harya ntiwa definition neza ibintu biri ku isoko wabi definition neza uravuga uti umukinnyi wese aba ari ku isoko n'ikipe iri ku isoko ariko uravuga uti uretse nge perezida mu rugo rwanjye ariko navuga na perezida w'abafana ntago ari ku isoko ngibyo rero ngoko hanyuma rero ngira ngo hari ibintu bimwe na bimwe tugomba kubwira abantu basome message ya Hemed kuko ngo hari ikintu wavuze ngo Hemed ntiyakishimiye arakumenyesha yuko Hemed ni umujyanama w'ubuzima arakubwira ingamba zihari niye kubona ni gari gonza umuntu mbona araje gose arimo kumunanura neza ati humura muhungiza Hemed ati ndi umujyanama w'ubuzima humura okay kandi sejo muri sinzi televiziyo imwe namubonyeho abantu bakamufotora bakamushyira ku mbuga bati ugiye rwose ubona Hemed abari mu kugira abantu mu biryo urumva rero tumushimire Hemed rero iyo buri ikintu kitamushimisha nubwo twavuze ko hari abantu covid zica batubahiriza ingamba zo gushyiraho metero hagati y'umuntu n'undi usanga bari mu magambo gusa bakikije ameza banywa TVR abegeranye ngo bari mu tunama tw'abakuze aho tuveyo twirumva nabere yavuze ati ndifuza kumenyesha ko biryogo kurwanya covid-19 uzwi umurenge wa Nyarugenge bwagihagurukiye mu kibazo nyine ngo ku buryo isayare yose inzego z'umutekano n'ubuyobozi bw'umurenge basigaye batungurana mu kugenzura no kwigisha kurwanya covid-19 ni byiza ati ndetse niboneye n'amaso yanjye yafungwa imiryango ibiri urumva ko ntabwo nabeshye sinabeshye Hemed rero turamushimira ndeka bikomeze yabonye bafunga imiryango ariko urumva ko nanjye ubwo nayibonye wenda batarayifunga hanyuma ngo izira kwegeranya abakiriya ngo ubu ikibazo gihari ni umuhanda wo kwa Nyiranuma wasenywe n'amazi ya Wasake none bigaragara ko hagiye gusanwa agace gatoya katangana n'uburebure bwahangiritse byemejwe na Minani Hemed nagiye icyo gice nakibonye cy'umuhanda akabaza mva ko kantu kanyuma ngo byemejwe na Minani Hemed asinyaho ashyiraho na kasinyatire Buriane ni mu rwego rwo kwirinda n'ubundi kugira ngo batagira ngo n'undi babyemeje no mu rwego rwo kwirinda na covid yanze kuzana ibaruwa akoresha nabubingwa uburyo nk'ubwo ngo aho ngaho tuveyo hanyuma mbere na mbere uyu munsi turoroshya ubuzima biba ari ugushima mbere na mbere ndashaka mbanze nshimira abafana bose b'ikipe ya Gasogi urubambingwe harimo Ngoro Kanti Rwamagana nawe wanditse avuga ati filozofi ya Gasogi irakomeye ndabashimira mwese ariko tunashimira nanone umutoza Bwibukasa ku bihe twagiranye ndetse ntekereza yuko ntatinya kuvuga ko ari byiza harimo ups and down ariko nk'abagabo twaziciyemo tukaba rero tumwifurije ishya n'ihirwe na challenge zindi n'inshingano zindi yahawe mu ikipe y'abavandimwe ya Rayon Sport ndatekereza yuko mu by'ukuri bwaba ari ubunafiki uramutse utifuje ko umuntu wenda atera imbere akamenya n'ahandi bweze ikindi wenda nanavuga mboneho no kunenga abantu bamwe bafata ibintu bakabigira intambara gutwara umutoza yajya muri iyi kipe natwe twamubonye avuye mu yindi ibyo ni ibintu bisanzwe
burya n'abakinnyi ni ibintu bisanzwe ariko kubifata ukabigira intambara uvuga uti burya hari ikintu gitangaje ko Gasogi ari ikipe bafata nk'akana ubwo harya ni igare ndemwe ni igare ubu mutabaruka nanenga umuntu wagenda agakubita ingumi umwana yarangiza akajya gucelebrate nabaye World Heavy Championship ibi ngibi kuri mwebwe muri mukuru muri isebye murimo murapromotinga brand ya Gasogi mutabizi murigira igihangange kirengeje kuko niba ubona Gasogi yo ngiyo uri mu guseka watwara umutoza urumva bikaba umudiho bigaragara ko uri umunyantege nke wa mbere so in the due respect we have for you ku cyubahiro tubagomba namwe mutugomba rwose mwumve ko ibintu ari ibintu bisanzwe umutoza yajya mu yindi kipe kuko hari abatoza benshi bagiye bagenda bava mu yindi kipe bajya mu yindi ashobora no kugenda akajya muri iyo akazanagaruka no mu yo ararimo bityo yera no muri Rayon se tuza abatoza bangaye bagiye mu mwaka umwe cyangwa se ibiri benshi baragiye abanyabrazil baragiye abanyakameruni baragiye arya nabahe ntarya ntabarabu bagezemo baragiye abantu ikibazo cyabaho cyaba ari iki nuko umutoza wenda yagenda tukananirwa gusinyisha umusimbura uri ku rwego rwe cyangwa umurenzi ubundi inshingano za Gasogi ndizo akandi babwire mutegereze les hommes intègres amasaha icyo ari cyo cyose murabona akantu ntabwo bwira batabikize icyo bamenye uyu munsi burajya kwira mwamaze kumenya icyo mumenye ibyo byo ndabibasezeranyije nka perezida wanyu we ni nicyereka abantu ko atari babiteguye uwo mwanya ni ibintu byarateguwe arya abantu babona ikintu bati birabagwiririye no ikintu bari bubonesha amaso yabo bakacyumvisha amatwi yabo uyu munsi ni ikintu kiba kitagwiririye abantu ntabwo twebwe dukorera muri crisis condition nta nubwo dukora ibintu tubivanye ku marangamutima burya byaba ari ikibazo ukoze ibintu ari amarangamutima utabitekerejeho it can cost you gusa uyu munsi uraba umunsi mwiza uyu munsi uraba umunsi mutazibagirwa mu mateka yanyu niba hari abagize agahinda wenda ejo birashoboka burya gutandukana n'umuntu wakundaga bijya bigorana hari igihe bigorana we nta n'ikibazo mwagiranye kuko hari uwo mutandukana uvuga uti mana nkize uyu muntu hakaba n'undi uvuga uti mana kuki agiye ugahora uvuga uti nta kibazo tuzaduhura n'ahandi niyo mpamvu bamwe twababwira ati a très bientôt tuzahura ariko uyu munsi abantu baraza kubona ibintu bidasanzwe amaso ari kubona ibintu bidasanzwe gutya n'amatwi wenda yumva aze kumva ibidasanzwe abyakire muze kubyakira nta bindi ikindi kintu ushaka kugira ngo mbabwire kugeza uno munsi ibintu byose birashoboka numvise abavuga amazina y'abantu bamwe byose birashoboka nta kidashoboka ubu mwebwe gusa mutegereze icyo nabwira mwese urubambye n'abakunzi bacu muri rusange n'abifuza iyi deribi kwigumaho mukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya mukora igikwiye ibisigaye byo twikomereza reka none mbonereho yenda suza umutoza Minayert Ivan Minayert gasuza Robertinho Robertinho nawe turamusuza Uvambe turekera aho ngaho ndigusuza abatoza ndabasuje cyane okay sawa hanyuma ndashaka mu by'ukuri ndanenga ikintu kimeze nkaho ari intege nke z'imitekerereze ku buryo umuntu iyo ubonye umuntu hari ikintu ashoboye aho kugira ngo umufashe kugira ngo agikore ahubwo ugashaka kugira ngo ugisenye kizime mu by'ukuri hari ibintu byabibabaje twagiye tubona abantu benshi b'abahanga bakomeye wavuga utaba abantu bafite avenire wavuga utaba abantu bashobora kugira ikintu bakora wavuga utaba abantu bashobora kuba impinduka ariko ugasanga imbaraga zo kubasenya arizo nyinshi kurusha kububaka urugero rwa hafi niba koko tubona u Rwanda rwarugeze ku rwego rukora ubushakashatsi bagakora imiti ariko ibyo nasomye mu binyamakuru niba ari byo kuko ayikoti mu by'ukuri byambabaje burya umwongereho gato nubona inkuru zanditswe ku binyamakuru ikirirwaho ikararaho n'undi munsi kabiriho nka 80% uzatangiye kwemera ko iyo nkuru ariyo ndakubwiza ukuri mutabaruka numvise mbabaye ndavuga ariko se koko ninde waturoza imbaraga dukoresha turi mu kwisenya tuzikoreshe twiyubaka what can be ni iki cyabaho icyo gihe
ndashaka nkwereke yuko sometimes inshuro nyinshi dukoresha imbaraga nyinshi mu bintu mu kwisenya kurusha kwiyubaka. ari nacyo kintu ngira ngo gitangaje. Hano turaza kureba niba icyo gihe twari dufite ubushobozi bukora imiti amoko 32. Uyu munsi nakaniza ko twari tugeze gukora inkingo, urabyumva neza, dukora imiti wenda amoko agera muri, tunatekereza uburyo twakwagura isoko ry'imiti yacu mu karere kugira ngo tugurisheyo. Ariko birababaje ndetse birababaje. Ejo bundi nubwo nakubwiraga ntariko mutabaruka, niko mperuka najyaga mbona hari umuti witwaga ngo Rusendina uvura rubaga impande. Uwo muti uracyabaho? Narabikubaje sinabikubajije. Warabajije urambwira ngo Rusendina ngo niyo kujya muri expo gusa, ariko njye nari mfite amakuru ko Rusendina itakiboneka. Njye impamvu nabikubwiye, hari n'indi miti uzajya ubona mu gihe cya expo nyine bakagusobanura ati iyikora ibi, ariko washaka kubabaza aho wayibona ukabona wese kutavuga ati ariko turacyari mu bushakashatsi, tuzabibabwira, hari gahunda tuzabagezaho, kandi uri kumurikira ibyo wagezeho. Kuri ibi ngibi ngewe esike koko twari dukwiriye gutaka, esike reka mbaza akabazo koroshye cyane, abadukurikiye nabo baze kugira igitekerezo batanga. Ese koko iyo miti 32 twakoraga kugira ngo ize kugenda irindi mukadusigarana 2 gusa nayo itaboneka ku isoko yari mibi? Impamvu yavuyeho ni iyi. Iyiza kuba mibi, imiti mibi iyo yagaragaye bafite uburyo bayikura ku isoko bakanabivuga. Simwe si kabiri tunya tugati umuti uyu n'uyu uvanwe ku isoko kubera izi mpamvu, ariko imiti itarakuye ku isoko ngo bivugwe, wenda dandi bivugwe ariko byandikwe bigira ahantu bibikwa. Iyo miti ntabwo nahamya ko ku isoko. Ikirushijeho uyu munsi covid ntiduhaye amasomo yuko ibyo wacu imbere mu gihugu bigomba guhabwa imbaraga kurusha ibindi. Hari ikiganiro naraye mbonye kuri mu makuru yacu cy'umudokita umwe aganira n'umunyamakuru wacu hano, nawe yagarutse ko icyo kintu cyo kwereka iby'ahandi uburyo byari byiza, ariko hari igihe tubibura kandi dushobora kubibona iwacu muri twebwe hano. Agaragaza ati imbuto muri Uganda inzira igeze kuba mbi, ni Burundi baradufungiye. Burundi bafunze bavuga ko uburyo twicwe n'inzara, babyibuka baranabivuze dati mufunge mu bimi ibintu byanyu bapfe bitwe n'inzara. Ibyo ntabwo ari byo bivuze, nibo babivuze, byaravuzwe cyane. None we yahise avuga ati bimaze kuvuga gutyo mbonye ko imbuto tuzibuze, iwanjye mu gikari muri jaride ahantu hose ibyatsi byarimo nabiranduye ntera imbuto, ati ku buryo kumwera wazo ninjiza miliyoni 2. Icyo kintu cyaba igisubizo kijyanye neza n'ibyo ngibyo uvuze. Yes, kuko nje ndatekereza yuko uyu munsi ntabwo twakaburiye guduca intege ibintu bimwe. Hari n'ikibazo twageragezaho kubinonosora bikaba byiza kurushaho, kuko icyambere iyo tugiye gutumiza imiti hanze, mbere na mbere nta madovize, nta mafaranga dusohora. Bikorewe hano iwacu hari na option yuko dushobora gushakisha n'isoko ahandi. Ubu se nkubaza ikibazo kimwe, ubutekereza uyu munsi umuntu akoze umuti wa malaria ukorewe mu Rwanda, ubushakashatsi bukaba tugashoramo amafaranga, yewe ntekereza yuko amafaranga twasova, amafaranga twaba ducunguye agiye kujya hanze n'ibindi byose yaba ari menshi cyane, ashobora gukora n'ibindi bitandukanye. Ahubwo wenda amafaranga akajya mu guteza imbere ubushakashatsi bwimbitse mu kumenya n'imiti ivura izindi ndwara. Nasi cyarya buzakinini zo nizakorerwa gino kinini se ça nibyo, kandi wasanga ubwo nawe uri mu yagiye itagikorwa. Kinini ngira ngo kugeza no munsi ari umuti wa malaria, sinzi yuko abantu bayinywa cyane kinini. Abayumva ni nk'abakerarugendo babaje n'aha ngaha badafite malaria iwabo, yego batayizi, kuko ntibashobora guhita batangira kuri quality, batangira kuri ya miti batera hasi kugira ngo ibari indwara igenda iyevuriwa. Noneho n'ubuvuzi bwa bukevura. Ntekereza ko urebye ubukana bwa malaria uko imeze ubu ngubu, kuvuga ngo ugiye gukora kinini nk'umuti uzavurisha malaria ku isoko. Ariko icyo tuvuga niba hari uruganda rwakoraga iyo miti, kuki rutangira indwara zikaba zarahinduye isura, noneho n'imiti ikabisaba guhindura isura, urwo ruganda rwakoraga iyo rwagomba kujyana n'igihe. Absolument. Ariko ntabwo ari ukurusenya.
mbese ntitubona inganda z'imodoka zino z'i Burayi cyangwa se mu Buyapani cyangwa hehe, buri gihe hari imodoka zivanwa ku isoko hakaba ubundi bwoko bushyashya buza ku isoko. Nose kuki zidafunga ngo zivuge ati ariko twari twarakoze ubu bwoko none ntitugibashe gukora ubundi bwoko reka dufunge. Ariko twebwe kumva ikintu nk'iki ngiki cy'imiti, imiti ni ikintu nkenerwa mu sinzi ngira buzima. ngo injira mu idonido Inkuru ni ndende cyane, none ugira hamwe hahandi gusa. Ariko njyewe icyambabaje kurusha ibindi byose, icyambabaje kurusha ibindi byose nibyo numvisemo bivugwamo, ntabwo aribyo bivuze, bishyiramo abantu kutumvikana ko abantu bikazana igihugu igihombo bene aka kageni. Ntekereza ko ari ibintu tudakwiriye kuba tukirimo nk'abanyarwanda. Bavandimwe, tuzamenya ryari ko kutumvikana kwacu bidakwiriye kuafectinga akazi. Nshobora kuba ntumvikana nawe ku ngingo zimwe na zimwe, ariko ntabwo bishobora gutuma tubangamira inyungu rusange. Urabyumva neza? Kandi dufite urugero rwa hafi. Uyu munsi nshobora kuba mfite ibyo ntumvikanaho nawe, sibyo? Ariko ibyo bintu niba mutabaruka hari ikintu wakoraga mu bubasha bwawe, hari inshingano wari ufite, ntabwo nkwiriye kutumvikana kwanjye nawe ku bintu rumwe bikwiriye kuza kugira ngo bibangamire ibyo wari urimo ukora mu nyungu z'abantu rusange. hari umuntu washyizeho komantere na TV banayizanamo, ngiye gusoma iyi komantere mbere yuko njya mu nkuru. We aravuga ati Labofare ndayibuka yatangiye yitwa Culfametra, kandi koko nibyo Culfametra. Okay. Ati birababaje, ese intumwa za rubanda twitoreye zo zibahe kwere kuki ubu se turimo gutera imbere cyangwa turasubira inyuma? Reba tuziramo rero TV1 niyo yajyaga igerageza, none nayo ubanza uruvira rwararyamye, niba ari uruvira niba ruke ngo cyangwa wahawe gasopo. No. Societe civile yo yararwaye iraremba, ishobora kuzaza ku munsi w'ihindura rya Yezu na serumu nayo. Ariko abantu bazi guhisha koko, bari umushoramari babyegurira, ubwo ibya leta biranze. Ibi bintu birababaje. Kuri TV1 yo reka nkubwire, ntabwo ducura amakuru, nta nubwo tuyahimba, turayabona. Kandi ngira ngo nta nkuru n'imwe mbivugire na hano, nta message, nta na telefone mu buryo bwihariye byaca kuri njyewe nk'uhagarariye TV1, byaca kuri chief editor, niba biduha gasopo yo kudakora amakuru acukumbuye kandi areba abanyarwanda. N'ikimenyimenyi ntekereza yuko tujya mu nkuru zose, ariko ikindi nshaka kugira ngo mbabwire, nimushaka ko mubone inkuru zisa nkaho zidahari, that one cannot happen. N'ikimenyimenyi nkabakangurira gukurikirana ikiganiro cyitwa Gusasa Inzobe. Ariko nanjye kankubaza ibintu ko atari ubwa mbere tubyumvise, si ubwa mbere. Nkanjye wenda sinzi impamvu byumva no kubera telefone binyura hariyo turi mu kiganiro, abantu bakayandika message zikaza ati ibyanyu byasubiye inyuma. Ni uruburi rwabaye zeru, n'ubukana bwashize wa mugani. Ubu ndi kubaza mu izina rya rubanda, ni iki cyabaye? Kuki abantu babyibaza? Ibi bintu narabisobanura. Hari ntabwo twicaranye ubundi urabyuka umuntu abivuga. Ibi bintu sinzi nanjye ubwanjye nakubaza, ariko reka ngusubize. Ibi bintu hari ikintu abantu bagomba kumenya. Twebwe iyo dukoze inkuru ntabwo tuyikora kugira ngo duharabike, nta nubwo tuyikora kugira ngo dushimishe umuntu, tuyikora kugira ngo haboneke rezilita ku baturage. Sinzi niba ubyumva neza. Mu gihe dukoze inkuru hakaboneka rezilita, ubuyobozi bugakemura icyo kibazo, bugashyiraho n'ingamba, iyo nkuru intsinzi kuri twebwe nuko ikibazo nk'icyo ngicyo kitagaruka, nuko gikemuka. Mubyumve neza. Niba tuvuze keretse ko nabonye amavunja atangiye kugaruka, yego, ariko ibyo nabyo hari uburyo tubiganiraho. Niba dukoze inkuru tukavuga ko abaturage bakubitwa, ni urugero kandi murazibona, tugatanga impamvu, ba gitifu bakirukanka bakarengera iyo, bakeguza ba gitifu bakabaha gasopo, minisitiri abandi bakanabafunga, abaturage ntibongere gukubitwa. Kuri twebwe tuba twashubijwe. Iyo dukoze inkuru iyo abantu runaka bajyanwa mu bigo by'inzererezi barengana, bimeze nko kwihimura, bikakemuka, ibyo bintu bigahita bifatwa umurongo,
urashaka tugumeyo dukora iki kandi nta kibazo gihari. Twebwe icyo navuga ahubwo ikigaragara ni uko misiyo yacu na viziyo yacu, misiyo mbere na mbere tubona yuko irimo kugenda igerwaho nubwo inzira ikiri ndende. Ni nayo mpamvu iyo bitaza kuba covid, kuko muri iki cya covid byo bintu biragoye, hari ahantu udashobora kugera bitewe n'imiterere. Ariko iyo bitaza kuba covid, ngira ngo akarere ka Kayonza niko tugiye kujyamo, Nyagatare na Rutsiro na Gicumbi muraza kubona amakuru menshi cyane. Ninde wari uzi ko Rusizi yasubira ku murongo? Kujyayo abantu babyumve ni ugushyira abanyamakuru bagumayo. Yes, ibyo mubyumve. Kandi ashaka mbabwiza ukuri, twubahane. Twebwe icyo tugamije ndabisubiramo, ntabwo turi televiziyo ishaka gukora inkuru gusa, turashaka icyo kuzana impact. Si cyo kintu cyumva impact. Hari ikintu abantu bagomba kwibuka, sinzi niba ngusubije uko wabishaka. Uransubije, ariko reka none nanjye njye mu ruhande rwunganira urunsubiza, kuko akenshi nanjye abantu bambaje ndasubiza. Inkuru si ukuvuga ko ubonye aho bavuze induru hose uzajya kuhafata, no. Cyane ubu n'imbeba inyarutse mu muhanda ufatorota imbeba zasaze hano mu mihanda. Ibyo niba bikenera nabyo bya komedi umwanya wabyo, bashatse bya komedi babibona. Ariko niba bakenera serious content, serious current affair, bazabibona. Ariko nanone twebwe tuvuge tuti ibiriho tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ibisubizo biboneke, si ukugira ngo tugume mu bibazo. So ku ruhande rumwe nashimira leta yuko ibyo dukora byose barabibona, bakajyana reaction kandi byose bikagaragara. So that's it. Ngira ngo dushobora kureba turi mu gushima no kunenga. We hari inkuru yerutse gusohoka ivuga umuntu wazamusanze ngo ufite abagore 7. Yes, umupfumu. Mije Prof yaje gukurikirana isanga ibyo bintu kubeshya. Ahubwo umuntu yarakoresha amafaranga aha bamwe mu bagore ngo bemere ko ari abagore be, ariko abantu bagakeka ko n'abanyamakuru baba barya amafaranga kugira ngo bakore inkuru zo kubeshya. Niko bintu byavuzwe. Naje kubitekerezaho ndavuga ariko umunyamakuru ibyo bintu ntabwo bibaho. Bituma ndaza gutekereza indi nkuru iri mu gasoko kari muri Nyabugogo hari hafi yibagira agasoko k'abazunguzayi. Nayo yagiye yandikwa mu binyamakuru tukayisoma ku binyamakuru bitandukanye. Ukabona ikinyamakuru rimwe uko cyanditse uyu munsi, ikindi siko cyanditse vuga ikindi cyandika ibindi gutyo gutyo. Nza kubonamo bya bindi twita interest behind yaryo, inyungu yihishe inyuma. Umuntu niba aturanye n'isoko afite ibikorwa hakorera agashaka abanyamakuru akabaha amafaranga bakavuga nabi rya soko, ni gute isoko rifite uko riteye, ubwiherero bwaryo n'isoko nyirizina n'ubuyobozi bubizi bw'akarere bw'umurenge bw'umujyi, ariko umuntu akajya hamagara abanyamakuru akabaha amafaranga bakagenda bakavuga ngo isoko nta bwiherero rifite. Ubuyobozi bubizi, ibaze ubuyobozi guhera ku murenge, ku karere, ku mujyi, bazi ngo ubwiherero burimo kandi babubona n'abarikoramo babona ati ngubu. Wowe umunyamakuru kandi ku ntabwo. Muri no minsi rero reka nkubwire, hari ikibazo gikomeye cyane, ariko buri ikintu cyitwa ubunyangamugayo n'umutimanama ni ikintu gikomeye cyane muri iyi kariyeri, kuko rimwe na rimwe, ariko nanone ku ruhande rumwe nkarushyira ngira ngo kuri ba nyiri bitangazamakuru nanone bamwe. Hari igihe iyo umunyamakuru utamufiteho moral authority biragoye no kumuyobora. Moral authority mvuga ni iyi, the moral authority umuntu agomba kujya ku munyamakuru nuko umugenera ibikenewe kugira ngo akazi kakakore neza, kumuhemba, kumuha facilitation zikenewe. Ariko niba koko njyana ibintu burya ntajya nemera, buri uzima ntajya nemera aba volontaire. Urabizi impamvu ndayizi ngewe, sinjya nemera aba volontaire kuko baza hano kusaba volontariya bakabwirwa ibyo basubizwa bakagenda. Ndabizi niba umuntu utashoboye kumuhemba nta nubwo uzamushyiraho igitsure. Kutagira igitsure no kutagira imirongo ngenderwaho mu kazi kawe, nanone uri umuntu ufite uburenganzira sa limite, utubaha buri kimwe cyose, utubaha amabwiriza bari kigukorera ndetse nawe umwuga mu nyungu zo kugira ngo ubeho, uwo muntu aba ari nka bombe atomike. Ndakubwiza ukuri rero, ikigaragara ni iki rero, kugeza uno munsi nanone hakaba abanyamakuru abenshi barakora uno mwuga basa nkaho uri burangire uno munsi, ntibabona avenir y'ejo hazaza. Akashaka kuvuga ati reka
uyu munsi nige ejo wenda nzapfa, which is not good for the, for the industry. Rero icyo ntekereza cyo ni kimwe, mbere na mbere mu by'ukuri tukwiriye kubaha abantu duha amakuru. Icyo nicyo cya mbere, dukwiriye kubaha abantu duha amakuru, tukareka kubaroga. Ejo ngira ngo nabibwiye abanyamakuru ba siporo, ndabwira guys, dushobora kuroga abantu. Ni urugero simvuze muri ko wenda ariho hari ibyo bibazo, nabwo dushobora, hari igihe twaroga abantu ariko tumenye yuko abantu dukorera ni inshingano zacu za mbere na mbere yo kububaha, tubaha quality information. Ariko muri iki gihe, ejo bundi nasomaga numva ngo hari umunyamakuru ngo mu majyaruguru, ni mu majyepfo, bavuga yakantu ngo hari 50,000. Sincèrement parlant, umunyamakuru ni umuntu wubashywe, mon frère. Uretse ko nabyo byaje gutohozwa bikaza gusangwa ari gitifu w'akagari k'ahantu yanditse inkuru, wamuteze wamuhamagaye ngo naze, yaza gitifu agasosora muri tiruwari amafaranga akamushaka kumuhereza, naho hari abantu bibwitse ahantu bakaza kumufata ngo amuhaye ruswa. Ibyo nabyo ni ibintu by'ubugegera. Ibyo nabyo ni ubugegera. Gitifu yakoze ibintu by'amafuti. Abantu bagomba kuba smart. You don't need kwigira ukuntu ubucakura ubuciribanya, ibyo ni ibintu bigayitse. So ndatekereza yuko mu by'ukuri mbwira kuri ibi bintu bya Vevo Energy. Nikubwireho rero, urabizi turi mu gihe cyo kurwanya covid, habaye igihe cya lockdown, abantu baguma mu rugo, twabonaga drone zitwibutsa, twabonaga polisi hafi ku ngo zose babaga bahari, abayobozi bazenguruka bati mugume mu rugo. Ibintu byaje kugira ingaruka ku bamotari. Abamotari ni abacu, batuvukamo, tugendana nabo, n'ubuzima dusangiye bwa buri munsi. Burya abamotari ni bamwe mu bantu badufasha ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ibyo ni ibintu bizwi, nta n'uwabijyaho impaka. Burya moto iyo zahagaritswe ubuzima buba bwahagaze pe, moto abamotari rwose. Noneho rero impamvu mbivuga gutyo, Vivo Energy Rwanda ikaba yaratangiye igikorwa cyiswe Fuel My Moto, fuel ya essence y'amavuta dushyira mu binyabiziga, My Moto, moto yanjye. Iki gikorwa kikaba kigamije gufasha abamotari gusubira mu muhanda nyuma yo kugerwaho n'ingaruka zo kuguma mu rugo. Hanyuma rero umuntu wese muri munyarwanda wese ubishoboye arahamagarirwa gufasha muri iki gikorwa cyo guha inkunga ya lisansi abamotari. N'abacu, abamotari n'abacu. Urabigenza ute rero? Ubikorana umutima mwiza, ukande akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri, hanyuma hari ngiye kubwira wifate mu mutwe ko ntabwo igoye, ni 2 esheshatu zikurikiranye, hanyuma akanyenyeri ushyira umubare w'amafaranga wemeye, aya rero yose aremerwa, hanyuma ugiye ku kego, hanyuma bigende. Uri kuri Momo, cyangwa se ushaka kudakoresha Momo, ukoresha Airtel Money. Nayo hari uburyo bwagenwe, ni akanyenyeri 500 akanyenyeri 4 akanyenyeri 2 akanyenyeri 1 akanyenyeri, hanyuma nabwo ushyireho 2 esheshatu zikurikiranye, ugiye ku kanyenyeri ushyira umubare w'amafaranga, akego, ubundi wemeze. Hanyuma ushobora no kwemera inkunga yawe kuri Twitter ukoresheje hashtag n'ubundi ushyiraho kandi ka kego, ukandika Fuel My Moto, Fuel My Moto bifatanye. Ka kego tubanzaho nyine kugira dukore hashtag Fuel My Moto, hanyuma ugafasha umumotari umutera ingabo mu bitugu. Hanyuma rero hamwe n'inkunga yawe, Vivo Energy Rwanda ni ikigo gihagarariye Engen, igamije gukora ikinyuranyo nyacyo kandi kirambye aho dutuye. Hanyuma reka nkubwire ikindi kintu. Kare twaze tuganira ku bintu bidakwiye kwibagirana bitewe na gahunda zimwe na zimwe tuba turimo. Of course. Ariko gusa akabazo k'amatsiko, controle technique irakora? Ntabwo nzi kwikora. Niba controle technique muri iki gihe bakwiriye kuyifungura kubera iki? Aya mabeni yikorera umucanga n'amabuye n'ibindi, uraza kubona gashya. Wenda sinzi, wenda hari umuntu nyumva wo muri polisi yanyanika, cyangwa se wo muri by'umwihariko bakora muri controle technique, nubwo yabi batarafungura kubera kwirinda ibya covid n'ibindi,
kuko nabonye umuntu yandikira avuga yuko bakeneye kwifungura ariko simbizi. oya nta nubwo ari umwe gusa ubikeneye. Ubwo yakwandika ariko nibatekereze kuri izi modoka zikorera nta control technique zifite byaba ari ibibazo bimeze bite. Ariko ikanizere kwikora. Ntabwo ari izo modoka gusa, tumaze n'iminsi tubona imodoka zishya, tubona imodoka zigonga nk'iriya twavuga ku munsi w'ejo yinjiye mu gipangu muri kantine kinjira hariya ku Gisozi. Hari indi pasi ndumva ayibonye yahiye ku munsi w'ejo igashyiga kongoka, urumva ziri zitabona akadudu, urumva igashyiga kongoka nayibona yayishyira ari ukareba ukuntu byahiye ikarangira pe, kandi igahira mu igaraje, urumva yagiye gutwika n'izindi. Iryo garaje ririmo depo ya gaze, icyo kintu gitekerezeho, za tuneli ziraho, ibyo bintu bitekerezeho dega zari kuba, urumva. Ariko ubwo n'imodoka byari biturutseho yahiye, ku buryo abantu baravuga ati control technique irakenewe kandi irakenewe pe. Bari uburyo bayikoramo ku buryo butabangamiye gahunda zo kurwanya covid kabisa, bakaba babikora pe. Ariko nta nubwo ariyo gusa, n'abapolisi burya si ukubibutsa inshingano zabo, ariko nitwe bakorera twanabibutsa. Abo ku muhanda cyane cyane mwongere mushyiremo imbaraga mu kugenzura ubuziranenge bw'ibinyabiziga ndetse n'uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga abantu bafite. Ibintu birakomeye hariya. Dushobora kureba n'ibitekerezo by'abantu batandukanye. Ntabwo ari byo gusa, hari ikintu ngiye kukubwira mu kanya. Ejo nanyuze ku murenge wa Muhima, iyi modoka yibonye dore ukuntu yabaye. Subhanallah. Aha ni muri Nyabugogo, urumva. Hari ejo ku masaha yo masaa 9. Buriya imbere yaho hari indi yari igiye gufatwa, hariya hirya ku rundi ruhande rwo hakurya hari depo irimo za gaze. Urabona iyi modoka yagurumanaga iyiza iramuka ifashe iriya depo, na ziriya modoka zose ziri hariya, n'abaturage b'abakanishi bose bari ku gice cy'epfo ko ntabwo bari bafite uburyo bwo gusohokamo ku muryango uri hano imodoka iri. Ndakuraye hari kuba dega zo ku rwego rwo hejuru cyane, nuko na polisi yatabariye vuba vuba bwangu, urumva. Uko biri kose iyi modoka si bwa modoka bwa Dudu bita Dudu yarahiye, turi kuriya byarangiye. Ikindi cyagaragaye, hari abantu bafite twa kizimyamoto dusanzwe twapfuye. Ubundi kizimyamoto igira imara, si amezi 6 ugomba kujya kuyivugurura, bakongera bakayivugurura. Ariko abantu benshi arayigura, we yayigura akagira ngo n'ubuzira. Hari n'abayifungirana agafungaho n'ingufuri, hari n'abandi bari bafite batazi kuzikoresha, barimo bashaka kuzitereramo hariya, bashaka kuzitereramo. Hanyuma mvayo hariya, kuko nahageze nyine tuhageze nabyo turebe ibyo ari byo, tuzabibwira abantu. Nanyuze ku murenge wa Muhima nizamukira, nza kubona kamera ziracyahari ku Muhima zimwe muri Doband. Ntabwo zihagariwe nanyuze. Nanyuze hariya ku mashuri ya primaire, mbona habaye igikorwa cyo gutaha icyo bita urugo mbonezamirire. Haba igikorwa cyiza cyane cyo gutaha urugo mbonezamirire ku bana bato. Mbaza ibyo ari byo, bambwira ati buriya hari abamama birirwa bacuruza aha ngaha hose, babuze aho biriza abana bato, bazajya baza birirwemo hano, abana barerwe, bagaburirwa ibiryo byujuje ibisabwa kugira ngo umwana akure neza. Icyo ni cyiza. Byatumye nongera gutekereza kuri ya gahunda y'kurwanya igwingira. Iyi covid nayo irayimize. Erega covid irayimize, urazenguruka hirya no hino utwana uratubona amatama, urusatsi. Ndatekereza yuko mu by'ukuri mu bintu bijyanye na politike cyangwa se muri gahunda zisanzwe z'ubuvuzi ntizikwiriye kumirwa na covid. Nubwo covid ari icyorezo gikaza cyane, ariko nanone turamutse tudohotse ku zindi ngamba zisanzwe zihari, dushobora guhura n'ikibazo. Uribuka imbaraga zashyizwemo mbere ya covid zavugaga ku bintu byo kurwanya igwingira. Igihe bajya gatanga bavuga ko turi ku kigero cya 38%. Ubu kuva covid yatangira warumva iyo gahunda ivugwa. Ndatekereza yuko mu by'ukuri, kandi hari ikigo kibishinzwe kiriya gikuwe na Dr. Anita Asimu. Mu by'ukuri icyo tuvuga ngiki, ntago mu by'ukuri kurwanya covid bikwiriye guca intege izindi gahunda. Imbaraga zashyirwamo cyane kubera ari ibintu bisaba abantu kubisobanukirwa bakagira uruhare mu kubyirinda, ariko n'ibindi tujuru bishobora kujyana ubuzima bw'abantu. Ndatekereza ko ibintu bikwiriye kubahwa muri ubu buryo. Hanyuma hano hari umuntu ufite imisazi yanditse avuga ati se Gasogi mwaguze Cristiano miliyoni 100 se mwaziguzemo amamashini y'uruganda tukikorera amafaranga.
nanjye mbona twakujya gushinga nk'ikigo cyorora wenda amatungo kigana n'abanyarwanda benshi akazi. undi ati bonjour controle technique ntabwo irimo gukora kuko umuyobozi wungirije wa traffic police ACP Teddy Ruyenzi mu kiganiro yakoze kuri Radio Rwanda mu gitondo yavuze ko umuntu agomba kujya agenzura ikinyabiziga cye igihe cyose agiye kujya mu muhanda cyaba gifite ikibazo akayijyana mu igaraje. Ibyo ntabwo byemeye ngo umuyobozi wungirije wa traffic Teddy Ruyenzi wavuze ko umuntu yajya agenzura ikinyabiziga cye yabona gifite ikibazo akakijyana mu igaraje. Ibyo bintu nge ntabwo byemeye. Controle technique icyo agiriyeho twumvikane hajyaho ingamba kuko gifite ikibazo. Ndi mureba impanuka zituruka kuri aya mafuso, amabeni, amakabyo n'izi modoka zijyana abantu benshi. Ibintu ntabwo dukwiriye kubikinisha ko bishobora kujyana imbaga y'abantu benshi kabisa kandi bigateza nanone igihugu ikibazo. Njye ntekereza yuko mu by'ukuri controle technique niba itarafungura kuko sindabona umuntu usubiza niba igifunze kuko ikinyabiziga cyanjye cyo cyaracyafite igihe kirekire. Ndababwiza ukuri ikwiriye gutangira igafungura. Undi ati mukora neza pe turabashima ariko mwongera imbaraga kuko abakene turarengana. Bati ni ukuri mwasubiye inyuma umwaka ushize nababwiye ukuntu nari mfite umubyeyi naho kuri centre de santé ya Kagugu ukuntu umuganga wamubyaje yahaye ukora amasuku uruhinja ngo aba ari we ufunga umukondo w'umwana bikamuviramo gupfa kuko yawufunze nabi ukava mwigeze muhagera. Ntabwo hanose ariko twahagera kandi nabwo dushobora no kuhagera ariko akenshi biterwa n'amasaha utubwiriye. Ntabwo uzabwira abantu saa sita z'ijoro ubwiye ngo abantu bari muzi ikintu kimwe gusa birababaje byaba bibabaje cyane ariko ntabwo ahantu hose bishoboka kuhagera. Ahubwo iyo nkuru nayo ubwayo hari uburyo ikurikiranwamo abantu bagomba kubyumva. Dushobora kutahagera tukanaguhuza na minisante absolument buri gihe tuba dutanga nimero ya Marike buri gihe n'abandi. Erega ikiba kigamijwe mbere na mbere ni uko ikibazo gikemuka. Dufata urugero rwa hafi. Hari igihe ushobora kuba ufite ikibazo n'umukoresha wawe nubwo tutari urukiko nabyo mubimenye turumvikana tukabakura ubuvugizi umukoresha avuga ati rero si ngombwa yuko mujya kujyana ibintu nimuze twumvikana amafaranga tuyabahe tubishyure bakabishyura. Iyo nkuru twadukeneye kuyikora. Reka da undi anavuga ati bari abantu bimusanze muvuze wa mugabo ubeshya ati narabavumbiye ko babeshya. Umugore mukuru yavuze ati tumaranye imyaka 6 undi witwa ngo niwe wa kabiri ati tumaranye imyaka 12. Nange icyo kintu cyashekeje ariko nati mwaramukanye amahoro y'Imana bakunzi bacu ba TV1 abiri bavutora basuhuza muri bana controle technique haraho mbona ko harimo ikibazo. None se wasobanura utukura imodoka zikora mu muhanda wa Brasserville ziba zidashobora kujya na Musanze ndetse n'ijisho ubona ari imborera ariko zikaguma mu mihanda. Ati ikindi zitwara abantu n'imizigo zigaca ku bapolisi ntagire icyo bakora. Hano hari umuntu wabanje ikibazo ngira ngo kiri personal ariko reka nkikubaza wenda. Haravuga ati mwaramutse ndimo ndabakurikiye turi kumwe n'abantu twagiye impaka Bote Mushashi ni Marie babishakira ziki. Nta cyo kibazo nibaza uzi uko ibyo sibyo bihuye n'amakuru. Ariko nanone hari ikintu akamubwira ikintu njya nibaza. Uyu mwana w'umukobwa witwa Bote Mushashi abantu benshi bamuhangayikiye bamubaririza Bote bampa nimero ya Bote mpa nimero ngenda nabwo ariko kugira ngo izina rye ushobora kuba ryo sinzi ikintu bamushakaho bamuretse bagakurikira amakuru avuga. Ariko se waretse umwana akikorera umuti uwuheze nibarive ku muntu barebe amakuru avuga. Ibyo ntibihagije. Ubu bantu bafashe umwanya muri iki gitondo barimo kwibaza ku muntu. Undi ati ni Kaderesi mu Gasura rata president football ni fair play si intambara kandi muri siporo nta mwanzi uhoraho nta n'umukunzi uhoraho kimwe n'uko wagura abandi. Ariko ibyo ni ibintu bisanzwe. Yes Kaderesi igenda mwikundira cyane Kaderesi igenda mwiyemerera cyane burya. Undi ati bonjour controle iracyafunze. Undi ati bonjour ariko ikwiriye gufungurwa. Njye niko mbibona bitewe no kugira ngo turebe hato tutazasanga impanuka nano zidutwaye abantu benshi wenda ku kigero nabo covid wenda cyangwa kurusha nabo covid imaze guhitana kuseka. Niki nuko nari kumbwira ibintu mwumva sinzi ngo mwaradohotse mutinya hari ibikomerezwa n'ibifi binini umenye byarabakanze ibihese si bifi bihe koko se tuzabeshyera abantu kugira ngo bavuge ko dukora ashaka ko dukora black dufate nk'umuminisitiri tumubeshyire ko arya ruswa se cyayiba.
undi ati ni Jivanti Rubavu ndanenga wasaka kubera ibura ry'amazi bisubireho amazi aboneke kandi turashimira TV1 kuko mukora abaturage ubuvugizi ibibazo bafite bigakemuka ibyo Kenisi avuze ni ukuri undi nari mbonye hasi ngo mutemeranwa ariko bise biguruka simenye icyo mutemeranwa imodoka yindi yinjiye gira ngo yinjiye muri salon de coiffure ubwo si yandi ejo sera niyo yarava ndebe ko bimeze iyo ni yindi yejo niyo yinjiyemo ni yindi yejo mu gitondo yagiye kunywa icyayi asi imodoka ya mugani yinjira muri kantine gute undi hano aragira ati mwaramutse ndanenga nimazeyo inama y'igihugu ishinzwe abaforoma n'ababyaza kuri serivisi mbi baduha nk'ubu twatsinze ibizamini bitwemera gukora umwuga w'ubuforomo ariko tumaze amezi 2 dusabye lisanse ntazo baduha kandi tudashobora kubona akazi tutazifite ni ukuri bisubireho murakoze mudukorera ubuvugizi yavuze ngo tutabavuga ariko yanditseho bose bayibona undi avuga ati ndashimira radio na TV1 ndanenga ngo kwizera kubera kubesha abanyarwanda ko yumvikanye na Gasogi United ngo yaguzwe miliyoni 100 koko kwizera yadusekeje pe imbavu turenda gushira andati ariko agabana kakantu kabatunguye ariko ikibazo mfite ni iki cyokoze mu mateka y'u Rwanda umupira w'u Rwanda umaze gukomera kwa dukora transfer nk'iyo ngiyo ku mukinyi undati mwaramutse neza ndashima radio na TV1 murakora cyane igikombe cy'umwaka ni icyanyu gusa intangamara risigaye bandende Kenisi nkunda kuntu akangura amakipe kabisa bituma biryoha nubwo bazanamo ubufura bamwe ubufura intangamara ariko rero twaye nk'iminota itarenze 7 ni myinshi ubundi kwire ku minota 5 yes 5 minutes ariko iminota 5 myiza yotsa undati ndashima tuyikureho undati ndashima itangazamakuru ryiyenga rimaze gufasha byinshi abaturage mu gutinyuka kubaza ibibazo kubibakorerwa abayobozi bapfukirana basigaye batinya gukora ibyo biboneye igisigaye n'abayobozi b'uturere bagishaka guhishira amafuti y'abagitifu bakorera abaturage anyway reka nizere yuko dushobora kuba dusoreje hano turasabira abantu umugisha yes niko bimeze umugisha abantu bose mwese buri muntu uzi ko yakaze ku kanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 00 55 67 akadirishya mwese tubasabiye umugisha udafunguye mbabwira rero mutegereze mukomeze murebe ku mbuga nkoranyambaga zanyu za Gasogi urwa Mutabaruka dukunda ku breakinga icyo nzi cyo hari ikintu something tukunda ku breakinga breaking ibyo rero nguko byifashe hagati aho reka tubashimire muri inshuti zacu rwose kuri ngenge ngo tuzasubira ku cyumweru sibyo Mutabaruka wongera ngo ni kuwa mbere ni kuwa mbere nta kibazo mugire ibihe byiza